abahariya muranyumva namwe muranyumva murakoze twagiye dukora byinshi none urabona ko twageze hano kugira ngo duteze imbere impano twifitemo sibyo uwumva ko afite impano agende yegera abayobozi ba Tadewoloji ndetse n'abandi bagende bamufashe icyo kibazo gikemuka sibyo murakoze kandi mugire umunsi mwiza urabona hari amazina perezida wa minisita ndaza kurwana nabo hari amazina ubundi igihe ugasanga wabyaye umwana wamwitebye kusenge ariko ugasanga yabyukiye mu kabari ariko urumva izina mbese kera bakwitaga ntwari ukazaba umusirikare bakakwita Mary ukazaba ugeze uhura na Rogagi ntuzahore atazakubeshya ko uzaba misi umunezero mwiza ni abanyagihugu beza baba abanyarwanda u Rwanda Sibomana na Joyeuse congratulations nabonye ibyo mwakoze n'abantu baje ngaha biranezeza hari urubyiruko rwinshi baza inshuti zabo ugasanga baraho gusa baravuga ngo bizaza tuzareba bakaba baraho gusa soza rero bagira ngo bashimire abeho gushima buri wese uri ahangaha yagize neza ari ugutegura ibirori ukaba wabura abantu hanyuma tunakira ikibazo kimwe bigasoza kugira ngo tujye no mu bindi bidahoraho gusa hari ibyo nibazaho ariko hari ibindi bijya bitugeraho nk'urubyiruko rw'u Rwanda birthday y'ukumva wa kane but I know you are the bandi twita urubyiruko cyangwa se ingimbi ariko hari ibindi bijya binyumaho ibindi nabyo bigakurikirana forget about the dissolve cyangwa se ibitekerezo ariko njye ndibaza mwebwe mbaraga z'igihugu ni mwebwe kandi ubushobozi bw'igihugu cyacu ariko rero numvishije bakoma mu mashyi young professionals ubu se wababwira gukoma mu mashyi mwayakoma cyane kandi mushobora noneho kuyakoma kurushaho uko mwakomye mbere najya mu izamu ni ukubera umutwe wanjye niho numva ari uburebure nkeneye n'amaguru yanjye kugira ngo hariya hagati wakina atavunika so mu izamu niho nahitamo
garagaza ubwambure ariko ubucucu mubukura he? Sinzi aho mujya kuvoma ubucucu mukabuzana mukashira mu mitwe yanyu. Ubwiza afite, ubwiza wari ufite bwari buhagije, ntabwo abantu bari bakeneye kubona ubwiza burenze ubwo ufite mu maso. Ariko ugerekaho tekereza ngo ubwiza mfite